Reka tubasuhuze mwe mwese muhitamo gukurikira ibyigisho kugira ngo mumenye icyo Imana idushakaho kandi mumenye n'urugendo turimo uko ruteye, aho rutangiriye ndetse n'uko rugomba kurangira. Ese rwatangiye rute, rurangiye rute, cyangwa se urugendo turimo rumeze rute uyu munsi, ejo ruzaba rumeze rute, rugiye kurangira rute? Ibi byose tuzabyiga kandi Imana izadufasha muri ibi byigisho. Twizeye tudashidikanya neza yuko turi kumwe n'Imana. Mbere yuko dutangira icyigisho cy'uyu munsi kigiye kutubwira ngo amateka ya Lusiferi ndetse cyangwa intangiriro y'icyaha, reka tubanze twembaze Imana mu isengesho. Data twese, Imana idukunda, byiringiro byacu bizima, turagushimira nawe icyubahiro, uradukunda, utwitaho kandi tugirira neza, ubihimbarizwe. Ijambo ryawe tugiye kwiga, reka umwuka wawe aze kuridusobanurira kandi twumve icyo dushaka mu ijambo ryawe, mu izina rya Yesu, amen. Nshuti mukunzi, wowe ukunda kwiga ijambo ry'Imana, reka nkubwire neza yuko twiga ijambo ry'Imana kugira ngo tumenye amateka y'urugendo rwa Gikristo ndetse tumenye n'amateka y'uko turi ku isi, aho twaturutse, impamvu turiho, impamvu isi iri mu icyaha. Ese iyo mpamvu ni iyihe yatumye isi yuzurwa n'icyaha? Ese icyaha cyo amateka yacyo ni ayahe? Ese kizagumya kibeho kugeza ryari? Kizarangira gute? Ibyo byose tugomba kubyiga tubibwirijwe n'ijambo ry'Imana. Kandi ijambo ry'Imana ni umuyobozi utayoba, ni ijambo ry'ukuri ryuzuyemo byose twifuza kumenya mu rugendo rwa Gikristo, kandi ni ijambo ry'ukuri ryuzuyemo amateka yose yarebana n'agakiza kanjye nawe, agakiza ka mwene muntu. Nk'uko rero twabitangiye tubyibaza, turi kwibaza ngo ese inkomoko yacu ni iyihe? Inkomoko y'icyaha yo ni iyihe? Tugiye kumanza twasubiza ibyo bibazo, kandi uko Imana izagenda idutiza imbaraga ndetse n'ubushobozi, tuzagumya twige byinshi ku ijambo ry'Imana. Tugiye kumanza twareba ese inkomoko y'umuntu ni iyihe, kandi mbere yuko tureba inkomoko y'umuntu ni ngombwa kugira tumanze turebe ese mbere y'uko umuntu aremwa mu ijuru byari byifashe bite. Uti mu ijuru byari byifashe bite? Byashoboka ko ari ikibazo gikomeye, ariko Bibiliya iraduha igisubizo mu buryo bworoshye. Reka turebe mu gitabo cy'umuhanuzi Ezekiyeli mu gice cya 28, igice tugiye kwibandaho dusubiza ibi bibazo, kandi twifashisha n'igitabo cy'itangiriro igice cya mbere, aho turaza kureba amateka y'irema. Tugiye kumanza turebe mu gice cya 28 mu gitabo cya Ezekiyeli, twifashisha ndetse n'igitabo cya Yesaya igice cya 14, turi kureba amateka ya Lusiferi ariwe nkomoko y'icyaha, ndetse turebe n'uko yacyokoje inyoko umuntu ari twe bwe turi ku isi uyu munsi. Reka tumaze turebe muri Ezekiyeli igice cya 28, turebe amateka ahari uko avuga. Igice cya 28 hari amagambo avuga ngo Imana ivuga uburyo umwami w'Itiro yaguye. Imana ivuga uburyo umwami w'Itiro yaguye. Reka twumve amagambo avuga ibya Lusiferi. Lusiferi yarinde? Lusiferi ubundi aturuka he, akomoka he? Imico yari yihe? Imico y'umunsi ni yihe? Ese kuki afite imico itandukanye niyo yari afite mbere? Tugiye kubisanga mu gitabo cya Ezekiyeli igice cya 28, ndetse tubisanga mu gitabo cya Yesaya igice cya 14. Amateka ya Bibiliya atwereka igwa ry'umwami w'Itiro, umwami wahoze cyangwa se umumarayika wahoze ari igitangaza witwa Lusiferi. Uyu Lusiferi turi kureba niwe wazanye icyaha ku isi, nk'uko twatangiye tubivuga. Iki cyaha abantu bakora, ibyo twita icyaha, ntabwo byahozeho muri kamere y'Imana cyangwa se mu biremwa Imana yararemye, ahubwo byazanywe na Lusiferi ariwe wiswe Satani, umwanzi ise w'ibibi. Rero Bibiliya itubwira uko Satani cyangwa se Lusiferi yari ari mu ijuru, ndetse n'uko icyaha cyavumbutse muri we kikaza. Tugiye gutangira tubirebe, hanyuma mo hagati turasimbuka tugiye mu gitabo cy'itangiriro, turebe iremwa ry'umuntu, ndetse turaza kwibaza, turaza guhuza ayo mateka yombi y'igwa rya Lusiferi ndetse no kubaho k'umuntu, n'impamvu umuntu nawe yacumuye, impamvu yabyo yose. Katuze dusome muri Bibiliya mu gice cya 28 mu gitabo cya Ezekiyeli, ngo twahatangiye haravuga ngo, turahera ku murongo wa 11, maze ijambo ry'Uwiteka ryongera kunzaho riti, mwana w'umuntu, curira umwami w'Itiro umuborogo, umubwire uti, umva uko umwami w'Uwiteka avuga ngo, wari utunganye rwose, wuzuye ubwenge n'ubwiza buhebuje. Satani yari atunganye rwose, niko Bibiliya itubwiye, atunganye, yuzuye ubwiza n'ubwenge byose. Numva yahoze ari intungane, yahoze atunganye, kandi yuzuye n'ubwiza
n'ubwiza bwose ndetse n'ubumenyi bwose. Satani yari intungane, yari ikiremwa cyiza kizira inenge, niko biri tubwiye. Hanyuma wahoze muri Edeni ya ngobyi y'Imana. Satani yahoze muri Edeni mu ngobyi y'Imana, ntago Edeni ingobyi ya Adamu na Eva ngo turaza kubibona. Oya, ni Edeni ingobyi y'Imana, bivuze ngo yahoze mu ijuru. Satani yahoze mu ijuru, muri Edeni ingobyi y'Imana. Umwambaro wawe wari ibuye ryose ry'igiciro cyinshi. Satani yari yambaye umwambaro mwiza w'ibuye ry'igiciro cyinshi. Urumva nimba yari yambaye umwenda wera, umwenda mwiza, nimba ari zahabu, nimba ari ibuye rya safiro nkuko tuzi amabuye y'agaciro, bivuze ngo yari yambaye ubwiza bw'Imana kuko butagira icyo wabugeranye nacyo, ari ubwiza butangaje. Satani yari aberewe n'ubutungane ndetse n'ubwiza bw'Imana, Imana yaramwambitse. Odemu na Pitida na Yahoromu na Tarushishi na Shohamu na Yasipi na Safiro na Nofekina na Bareketi n'izahabu, ubuhanga bwo kubaza amashako n'imyirongi bwari iwawe mu minsi waremwemo byose byari biringaniye. Amanzi batubwira amabuye yarakoze umwenda wa Satani nkuko batubwiye, bivuze ko ari umwenda wari ukeye cyane, kandi bati ubuhanga bwo kurema amashako n'imyirongi bwari kwa Satani. Bivuze ko nkuko dusanzwe tubiza, abantu benshi banaza aya mateka ko Satani yari umukuru w'abaririmbyi mu ijuru, ngo ndetse yarimbaga amajwi 12. Abantu benshi bakunze kubivuga, kandi koko Satani uyu murongo tukugaragariza ubuhanga yari afite bwo kuririmba ndetse no kuyobora indirimbo, kuko yari afite ubuhanga bwo kurema imyirongi n'amashako bikoreshwa muri muzika, mu kuririmba. Satani ibingibi yari abisoberewe neza, yari abisobanukiwe, yari afite ubuhanga bwo kuririmba neza mu ijuru. Wari warasigiwe kugira ngo ube umukerubi utwikira. Umukerubi ni rimwe mu matsinda y'abamarayika bo mu ijuru. Uyu Satani yari mu cyiciro cy'abakerubi. Abakerubi yarasigiye kuba umukerubi utwikira. Yagomba gutwikira iki? Iyo turebye amateka ya Bibiliya tubonamo ikintu cyitwa ubuturo bwera. Ubuturo bwera bwaremwe hano ku isi nk'igishushanyo cy'ibwo mu ijuru, ariko ngo mu cyumba cyahera cyane harimo isanduku y'isezerano. Hejuru y'iyo sanduku hari intebe y'ihongerero ikikijwe n'abamarayika babiri batwikiriye iyo ntebe y'ihongerero, cyangwa se iyo ntebe y'imbabazi. Abo bamarayika batwikiriye bari batwikiriye isanduku n'intebe, bari bashinzwe kurinda ubutungane bw'Imana. Nuvuga ngo Satani nawe yari asigiye kuba umurinzi w'ubutungane bw'Imana, yari asigiye kuba umurinzi w'amategeko y'Imana. Yari asigiye kuba umukerubi utwikira, kandi nagushyizeho kugira ngo ube ku musozi wera w'Imana wagendagendaga hagati y'amabuye yaka umuriro. Kugendagenda hagati y'amabuye yaka umuriro, uvuga ngo Satani yabaga mu bwiza bw'Imana. Iyo tuvuze ngo hagati ku musozi wera w'Imana, nuko yari ari mu ijuru, kandi akaba ahantu hari ubwiza bw'Imana nkuko twe tumaze kubivuga. Wari utunganye bihebuje mu nzira zawe zose uhereye umunsi waremweho. Satani yari atunganye mu nzira ze zose. Wumve ko yari intungane. Bibiliya itubwira yuko yari uwa kabiri, yari uwa kane mu ijuru. Yari umumarayika uyoboye abandi, uvuga ngo yari uwa kane ku Mana. Nyuma y'Imana Data, Umwana n'Umwuka Wera, Satani yazaga nk'umuyobozi w'abandi bamarayika bose. Yari atunganye mu nzira ze zose uhereye umunsi yaremeweho, kugeza igihe wabonetsweho gukiranirwa. Niyo mpamvu icyaha kitagira urwitwazo. Ntabwo wavuga ngo impamvu kanaka yibye ngo nukubera ko yabonye ikintu akumva agiye kukiba. Oya, ntago icyaha kigira urwitwazo. Satani nawe kugeza ubwo yari ari intungane, kugeza igihe gukiranirwa kwamubonetsemo. Hari ugukiranuka kwamuvuyemo, kwaje gute? Wuzuyemo urugomo ruzanywe n'ubugenza bwawe. Ni ikintu cyaje muri Satani ngo yari ingenza, yari afite ubugenza bwo kugenzura n'ibyo adashinzwe. Ariko noneho ibyo ntabwo byari ikibazo, ahubwo yuzurwamo n'urugomo mu bugenza bwe, bizanywe n'ubugenza bwe. Vuga ngo Satani yuzuyemo n'urugomo, ashaka kugira ibyo atagenewe. Urugomo harimo kugoma. Ashaka kugomera ubutungane bw'ijuru, ashaka kugomera amategeko y'Imana.
iyo dusomye mu gitabo cyitwa inkuru itari ibyiringiro, abasomye icyo gitabo tubonamo amagambo avuga ukuntu Satani yatangiye kubwira abandi bamarayika yuko ijuru ribagoye, ijuru ridatanga umudendezo, agatangira kugomera amategeko ashinzwe kurinda. Turaza kubireba. Wuzuye mu rugomo bugutera gucumura, nicyo cyatumye nkirukana nk'uwanduye nkagukura ku musozi w'Imana. Bitewe n'urwo rugomo bwo kugomera amategeko y'Imana, kuko ubugome ni icyaha, kuko yuzuyemo no kwanga gukurikiza gahunda y'ijuru, Satani yaciwe mu ijuru, akurwa ku musozi w'Imana, akurwa mu bwiza yari yashyizwemo, aho yari ameze neza, arahakurwa ajugunywa hehe? Ku isi, kuko yanze kugendera ku mategeko y'Imana. Yatangiye kugoma, atangira kwereka abatuye ijuru yuko Imana ibyo ikora bitari byiza, yashyizeho amategeko abangamye. Ngariko icyo Satani yashakaga kujya mu mwanya wa Kristo, kuko ngo yari afite ngo yuzuye n'urugomo rutewe n'ubugenza bwe. Yagenzaga Kristo, akabona icyubahiro abamarayika bamuha, yakireba we ubwo ukuntu ari mwiza, akumva icyo cyubahiro rero akagombye kuba agize gute? Agihawe. Ariko noneho ubwo bugenza bwe bwamuteye gucumura, butuma noneho yuzurwa n'urugomo, ashaka no kwikwirakwiza mu bandi kugira ngo bagomere amategeko y'Imana. Nicyo cyatumye mu ijuru haba intambara, hanyuma Mikayeli n'abamarayika bahagurukira gutabara, nk'uko tusoma mu gitabo cy'Ibyahishuwe igice cya 12, kandi Satani aracibwa mu ijuru, aho ntihaba hakiboneka. Muri Ibyahishuwe igice cya 12 hamugaragaza nk'ikiyoka. Ahangaha rero Bibiliya itweretse uko Satani imbere yari ameze, yitwa Lusiferi, yari umuntu utunganye mu nzira ze zose, ariko igihe kiragera ubugome buza butewe n'ubugenza bwe, bituma atangira kugomera amategeko y'ijuru, bituma atangira kugomera ubutungane bw'Imana, kugeza ubwo aciwe akavanwa mu ijuru. Ikibazo, kuki Satani yagomye agashaka no kugomesha abandi? Yashaka kugira ngo habe umugabane munini ugaragaza neza yuko umurongo w'ijuru udatunganye. Ubwiza bwawe nibwo bwateye umutima wawe kwishyira hejuru. Satani yirebaga ubwiza, bigatuma intekerezo zijya hejuru, akabona nawe ari uw'igiciro, akumva nawe ashaka kuzamura ubwiza bwe ngo bungane n'ubw'Imana. Ariko ntabwo byakunze, ntabwo byari gushoboka yuko Satani ajya hejuru y'uwamuremye, cyangwa se areshya n'uwamuremye, kandi nawe ubwe yarahawe ubwiza bumuhagije. Gusa ahubwo ubugenza bwe n'ibyifuzo bye n'ubwiza yari afite bukamutera gucumura, nibyo byatumye agoma ndetse acibwa mu ijuru. Kubengerana kwawe niko kononye ubwenge bwawe. Nakujugunye hasi ngutangariza imbere y'abami kugira ngo bakwitegereze. Ikibazo tugiye gusubiza aha ngaha kindi ni cya kindi kirema ry'umuntu. Ijuru riratubwiye ngo, cyangwa se Bibiliya iravuze ngo nakujugunye hasi, bitewe n'ubugenza bwawe n'uko ubwiza bwawe bwaguteye gucumura, nakujugunye hasi ngutangariza imbere y'abami. Hari abami ijuru ryatangarijeho Satani, bagomba kwitegereza Satani bakamumenya ndetse bakamucira urubanza, kuko batubwiye ngo nagutangarije imbere y'abami kugira ngo bakwitegereze. Ububi bwawe bwinshi no gukiranirwa kuva ku bugenza bwawe byatumye wanduza ubuturo bwawe bwera. Satani yanduje ubuturo bwe bwera, umutima we yarawanduje, ahinduka mubi. Nicyo cyanteye kugukongeza umuriro ukuvuyemo, uragukongora, maze nguhindurira ivu imbere y'abakureba bose. Iki ngiki cyo gisa n'ikitari cyasohora, kuko igihe kizagera ububi bwe, umuriro ubuzava muri Lusiferi, cyangwa se ubunyacyaha bwe buzamutera gukongoka. Ahangaha Bibiliya itweretse yuko Satani yajugunywe imbere y'abami ngo bamwitegereze. Abo bami baba ari bande? Reka turebe mu gitabo cy'Itangiriro igice cya mbere, turebe amagambo ari mu kwiremwa ry'umuntu, tuze kwihuza n'ibingi bidusomye ahangaha ku murongo wa 17, aho Bibiliya itubwiye ngo ijuru ryatangarije imbere y'abami, Satani yajugunywe hasi kugira ngo atangarizwe imbere y'abami. Abo bami ni bande? Ese bashinzwe gukorera iki Satani? Reka turebe mu gitabo cy'Itangiriro igice cya mbere, turasoma ku murongo waho wa 26, havuga ngo Imana iravuga iti, tureme umuntu agira ishusho yacu ase natwe. Ntabwo iri somo abantu benshi nubwo barizi, ntabwo bajya tujye tuyifata umwanya hari wo kuritekereza ngo twumve imbaraga iririmo. Tureme umuntu, icyo ni kimwe.
agira ishusho yacu. Kugira ishusho y'Imana ntabwo bivuze gusa kuba umeze nk'Imana, kugira gutya amaso, ibyo ngibyo. Oya, kugira ishusho y'Imana ni ukugira imyitwarire nk'iy'Imana. Utisi none umuntu yagira imyitwarire nk'iy'Imana? Imana yashakaga kurema umuntu ukiranutse w'intungane nk'uko ijuru naryo, nk'uko Imana nayo itunganye. Ntabwo Imana yashatse kurema umuntu wanduye. Oya, yashatse kurema umuntu ufite imico myiza nk'uko Imana nayo ifite imico myiza, agira ishusho yacu, ikindi kandi ase natwe. Bivuze ngo kanaka barasa bakarekeraho, haba harimo ikibazo. Basa kuki? Ku isura, mu mico. Imana yashaka kugira ngo duse, ndetse n'ibikorwa byacu byose biba bitunganye nk'uko ijuru naryo rigize gute ritunganye. Yifuzaga kurema umuntu usa gutyo, kandi koko yarabikoze. Imana irema umuntu mu 27, Imana irema umuntu ngo agire ishusho yayo, afite ishusho y'Imana, niko yamuremye. Ntabwo Imana yaremye umuntu wanduye. Imana yaremye umuntu ufite ishusho y'Imana. Umugabo n'umugore niko yabaremye. Imana ibaha umugisha. Imana irababwira iti mwororoke, mugwire, mwuzure isi, mwimenyereze ibirimo, ugakomeza ugasoma. Imana iremye umuntu utunganye ngo agire ishusho yayo. Umugabo n'umugore niko Imana yabaremye. Ibaremye batunganye, ibashyize muri Edeni. Ugumye gusoma icyo gice n'iki gice cya 2 mu ntangiriro zacyo, ubona ukuntu Imana yabumbabumbye umugabo, ikamuvana mu mugore, ikabaha Edeni, bakayituramo batunganye nk'uko Imana yabaremye. Ikibazo muri uku kuremwa kwabo, Satani we yaranduye, yandujwe n'ubwiza bwe, kandi umugambi afite ni ukugira ibiremwa byose nkawe. Icyambere yahereye mu ijuru. Mu Byeshu gice cya 12 kiratubwira neza ko yahereye mu ijuru, abamarayika 1/3 cyose akakikururira, kikamukurikira, kikajugunywa nawe ku isi, kuko bakurikiye ubunyacyaha bwe, banze gukurikira gahunda y'Imana, bitewe n'uko Satani yabashutse nabo bakemera. Satani rero aje ku isi ajugunywe ku isi iriho umuntu utunganye, umuntu Imana yaremye, yise umwami ugenga isi, umutegeka w'isi, yahaye ubutware bwo kuyobora ibiyurimo. Niba Imana yavuze ngo nakujugunya imbere y'abami. Abami bahere ni ibiremwa byiza by'Imana. Adamu na Eva bari batunganye, bagombaga kumenya Satani ndetse bakamucira urubanza kuko yakoze ibidakorwa, yasuzuguye ubutungane bw'Imana. Ariko Satani nawe yarabizi neza yuko ahagiye hatoroshye. Ageze ku isi, yashatse uburyo bwose yashuka Adamu na Eva, biramunanira, byamanje byamugora, yabuze aho yahera. Nuko ijuru naryo ryagendereraga isi. Usomye mu gitabo cy'inkuru itera ibyiringiro mu gice cya 1, ijuru naryo ryagendereraga isi. Baje gusura Adamu na Eva, bakabwira ko hari ikiremwa cyaguye, ko bagomba kwirinda ntibazagwa mu mutego wacyo ngo bazarimukanwe nacyo, kuko bari bazi neza yuko Satani nawe, ijuru yari izi neza ko Satani ashaka kugusha Adamu na Eva. Amasomo Adamu na Eva barayahawe, ariko igihe kiragera, Eva akora ibyabuzanijwe, nawe arya ku giti babujijwe kuryaho. Tugiye kureba ibanga Satani akoresha. Satani yo agira abantu abanyacyaha, abagize abadayimoni. Ntabwo kuba umudayimoni, kuba abamarayika baswe abadayimoni ari uko bakoze nabi gusa. Oya, ahubwo nuko bakoze nabi, kandi nabo bakabakoresha abandi nabi. Bafite umurimo wo kuyobya abandi. Iyo Satani aguteye gukora icyaha, abanashaka kugira ngo utere na mugenzi wawe kugikora. Abashaka kugira ngo ubu muyoboke we, kandi muyoboke bwe ni ukuba umwe mu badayimoni, mufatanyacyaha, mu bateza abandi gukora ibyaha. Iki ngiki nicyo Satani yaje kugeza kuri Eva, nk'uko yabikoreye mu ijuru. Nta muntu n'umwe yageze nta marayika yabwiye ati muze mwibera abadayimoni, muze mwanga ijuru, muze mujye mu bibi. Yaberekaga uburyo ibyo barimo ari byiza, ndetse yuko ijuru riri kubahohotera, ritari kubaho umudendezo, amategeko abaziritse, amategeko atari meza, agomba kuvaho bagakora ibyo bashaka. Nicyo rero cyatumye ajugunywa ku isi, kuko yanze kwihana, ndetse n'abamarayika abandi bamuyobotse bajugunywa nawe. Agiye kuza ku kiremwa cyaremwe gitunganye, nacyo agiye kugiteza gukora ibyo yakoze. Reka turebe amateka yo kugwa kwa muntu, uko umuntu yaguye, ndetse turebe nuko bihuye no kugwa kw'abamarayika bo mu ijuru, uburyo Satani agenda agera ku muntu ashaka kumugusha, atamereka ko ibyo agiye gukora ari bibi, ahubwo akamwereka ko ari byiza. Dusome mu gitabo cy'Itangiriro igice cya 10, igice cya 3 ku murongo wa 1. Hari amagambo ahari asa najimije.
inzoka yarushaga uburiganya inyamaswa zo mu ishyamba zose Uwiteka Imana yaremye. Reka nkubwire inshuti yanjye, si inzoka iyisanzwe ivugwa nkuko abantu benshi babizi. Oya, iriya nzoka ubwayo nta kitwaye, ni ikiremwa nk'ibindi. Iriya nzoka ubwayo nta kitwaye. Iyo dusomye mu icyo gitabo nabwo cyo muri Tere Byiringiro, tubona ukuntu Eva yakundaga inyamaswa yitwa inzoka, ngo yareba ukuntu igenda akabona iratangaje cyane. Satani rero yagiye kugusha umuntu ajya mu cyo akunda. Ntabwo Satani yari kujya mu gikeri kandi Eva atagikunda ku rwego rw'inzoka. Ntabwo Satani yari kujya mu nka kandi Eva atayikunda ku rwego nk'uko akunda inzoka. Kuko nk'inzoka ari inyamaswa itangaje, ifite amabara meza, igenda neza. Hanyuma Eva akagumya kuyitegereza akabona irashamaje. Nuko Eva ubwo yitegerezaga iyo nzoka, Satani kuko atari kiremwa gifite umubiri nk'uyu wacu, afite ubushobozi bwo kwinjira mu kindi kiremwa kuko n'umwuka, yinjira mu nzoka, ya nzoka Eva agira gute akunda. Niyo mpamvu yagiye kutubwira ngo yagiraga uburiganya. Ntabwo inzoka si yakuriganya iki? Urumva inzoka yakuriganya iki? Inzoka ntabwo ishoboye kuriganya, iyo ubwayo ntishoboye kuriganya. Ahubwo uyigiyemo afite ubugome, afite ubugenza bwo kuriganya. Kuriganya bivuze iki? Kuvana umuntu ku kintu umubeshye cyangwa se ukamujijisha, ukamunyaga icyo afite, ukakijyana. Niko Satani yagombaga kubigenza. Yigize umuriganya, anyura mu nzoka, arihindura ajya mu nzoka, kuko yaza muri kamere ye Eva ari kumubona akamumenya, agahamagara Adamu akamubwira ati dore nguyu uwo ijuru ryatubwiye ngo tuzirinde. Niyo mpamvu yariganije akanyura mu nzoka. N'ubundi nicyo iri somo rishatse gusobanura. Uburiganya bwa mbere Satani yakoze ni ukwinjira mu nzoka, hanyuma inzoka igiye kumwitirirwa kuko niwe uyirimo. Inzoka yarushaga uburiganya inyamaswa zo mu ishyamba zose Uwiteka Imana yaremye zose. Ibaza uwo mugore iti, iyo nzoka ibaza uwo mugore iti, ni ukuri koko Imana yavuze iti ntimuzarye ku giti cyose cyo muri iyi ngobyi? Urumva ikibazo Satani abajije. Anyuze mu nzoka, ya nyamaswa Eva akunda, agiye kumva yumva noneho ikidasanzwe, inzoka iranavuze. Atungurwa no kumva inzoka ivuga. Ivuze n'ikibazo kitari cyo. Igiye kubeshyera Imana. Satani agiye kubeshyera Imana muri iri jambo, agiye kuhindura Imana umubeshyi ibyo itavuze. Nicyo Satani akora. Satani ntabwo avana abantu ku ijambo ry'Imana mu buryo bugaragara, ahubwo arabareka abantu bakarisoma, ariko akagorekamo bimwe, byose bikitwa ko bipfuye, kuko azi neza yuko kwica kamwe byose ubu byishe. Niko yabigenje. Yosha Eva ntiyamubwiye yeruye yuko Imana itabivuze, ahubwo yarijijishije agoreka imvugo y'Imana. Harya koko Imana yabujije kurya ku giti cyose cyo muri iyo ngobyi? Nkuko tubizi Imana yabujije kurya ku giti kimwe kimenyekanisha icyiza n'ikibi. Nuko Eva nawe ntiyatungurwa nuko inyamaswa ivuze idasanzwe ivuga, hanyuma ajyana ikiganiro n'inzoka. Niko kuyisubiza ati, uwo mugore arayisubiza ati, imbuto z'ibiti byo muri iyo ngobyi twemererwa kuzirya, keretse imbuto z'igiti kiri hagati y'ingobyi nizo Imana yatumye muzazirye, ntimuzazikoreho mutazapfa. Nkuko tubibonye, ntabwo uyu mugore aravuze ati keretse igiti kimenyekanisha icyiza n'ikibi n'Imana tubwiye iti ntimuzakiryeho. Ntabwo yahakaniye Satani ko atari ibyo Imana yababujije, yamwemereye ko ari ibyo Imana yababujije, ariko amubwira impamvu babibujijwe, anamubwira uko byari kugenda, uko umunsi bakiriyeho gupfa bagombaga gupfa. Uyu murongo utubwiye neza yuko Satani we yabesheye Imana, ngo nuko iyo tugumye gusoma ku murongo wa 6, uwo mugore asoma ku mbuto z'igiti, ararya, arangije aho n'umugabo we nawe arazirya. Bivuze yuko Satani yarageze ku nsinzi yo kuyobya ikiremwa muntu ngo gikore icyaha nk'icyo nawe yakoze cyo kwigomera amategeko y'Imana. Satani azi neza yuko iyo twishe amategeko y'Imana, niyo twakica rimwe muri yose tuba tuyishe. Kandi azi neza yuko umugambi wari wo kuyobya abantu, umugambi wari wo kugoreka ijambo ry'Imana, kuko yibwiye mu mutima muri Yesaya nk'uko twabibonye, ngo yibwiye mu mutima we ko intebe yizazamuka ikangana n'isumba byose. Reka dusome muri Yesaya mu gice cya 14 nanone twumve uko havuga, hanyuma turebe icyo Satani yari ari gukorera. Ku murongo wa 12, wa nyenyeri yo mu ruturuturu we, umwana w'umuseke kuvuye mu ijuru ukagwa
uwaneshaga amahanga ko baguciye bakakugeza ku butaka, waribwira guti nzazamuka njye mu ijuru nkuze intebe yanjye y'ubwami isumba inyenyeri z'Imana, kandi uti nzicara ku musozi w'iteraniro mu ruhande rw'impera y'ikasikazi, nzazamuka ndenga ibicu bigarukira, nzaba nk'isumba byose. Ahangaha Satani ngo yibwiraga yuko azamera nk'Imana, agakora nk'ibyo Imana ikora, akaba nk'Imana, ariko Satani yashakaga kubikora agomeye ubutungane bw'Imana. Satani n'uyu munsi intego ye iracyari kwimika ubutware bwe, ubwami bwe, ariko binyuze mu kwica amategeko y'Imana. Uyu munsi ari koshya abantu gukora icyaha, ariko abateye kugomera amategeko y'Imana. Nshuti yanjye, uyu munsi twize neza inkomoko y'icyaha ko yaturutse muri Satani, biturutse mu bugenza bwe, kandi biturutse mu kugomera amategeko y'isumba byose ayo yari ashinzwe kurinda, bitewe n'ubwiza bwe yari afite, akumva nawe yakuza intebe ikamera nk'iyisumba byose, nawe yatangarirwa, nawe yasengwa. Satani icyo yashakaga mu ijuru acibwa atakigezeho, ashaka kukimika no ku isi, na n'uyu munsi aracyari mu rugo rugamba rwo kugira benshi yigarurira ngo bayoboke ubwami bwe bunyuranye n'ubutungane bw'Imana. Niyo mpamvu benshi ari kubatera gukora icyaha, bakanga kuyoboka ijambo ry'Imana. Niyo mpamvu benshi ari kubabwira yuko ijambo ry'Imana atari ukuri. Niyo mpamvu benshi ari kubereka yuko gukurikiza amategeko y'Imana 10 yo muri Bibiliya ari ubuyobe. Nshuti yanjye, ndagira ngo nkubwire ngo ihangane, komera, shikama, wisunga imbaraga y'ijuru, nkuko tuzabona mu kigisho kizakurikira, aho gutabarwa kwaturutse kuza kuri Adamu kugira ngo kumutabare kuva mu maboko ya Satani ko yaramaze gukora icyaha, kuko umugore yaramaze kumpa imbuto bakazirya bakabona bambaye ubusa. Tuzareba ese insinzi yaturutse he, ese kuri twebwe insinzi yava he. Umwami Imana azabane natwe kandi adukomeze, aduhe kwishingikiriza ku mbaraga zayo mu gutsinda Satani muri rugamba turwana, kandi kubw'imbaraga zayo tuzarunesha mu izina rya Yesu. Amen.